kuko muzi yuko muhati wanyu atari ubusa ku mwami Imana ishimwe cyane Imana ishimwe Imana ishimwe Amen muhati wanyu ntabwo ari ubusa ku mwami ari umusekereteri akaba ari umutozo wa korali hanyuma rero muri kano kanya dufite umubyeyi umutozo uri kudufasha ababyeyi twatoye mu nama y'ababyeyi banyu bari baje ku cyumweru twatoye ngo badufashe gukurikirana ibikorwa Ahaguruka mama we ni uyoboye icyo gikorwa ariko ntiyabonetse ariko afite komite bayoboranye yungirijwe na mama Rebeka Rebeka muramuzi yego Rebeka kunyari kwa muzi na mama wanyu muramukunda yego mubwire ngo yambiye yambiye kandi bamugisha hari n'abandi bari kumwe mama Rojike Rojike muramuzi yego na mama wanyu muri iyo komite Rojike natera hariya terere badukurikiranira igikoro hanyuma murabona turatuntu twererana kugira ngo dufashe abantu bwanyu mwatoranyije reba ukuntu bakoze igikorwa kiza mu bakomera amategeko bwo Imana bawe aya bati nako bashimira mu bwenge tubashimira ko igikorwa gitoya mu gihe gito twavuze hakaba habonetswe igikorwa kingana n'uko Imana ibahuje by'umwihariko rero turi kumwe n'umuyobozi w'itorero yego umuyobozi w'iki itorero mpamvu ibintu byose dukora itorero riba ribizi itorero rirabikurikirana rigakurikirana akantu ku kandi tubaha raporo ntabwo batwemera ko dukinira mu kibuga ikibuga kitagira uruzitiro ntabwo kibaho hanyuma rero nibo baduhagarariye kandi nibo bajya kudufatira kudufasha muri iki gikorwa bakanaha b'abana twatoranyije cyangwa se mwatoranyije kugira ngo tubahe ubufasha bajye kwishimira nabo rizote ari abana nk'abantu se ni byiza mwarimu wacu rero wazagarara itorero reka dushyize muramutse kandi ni inshuti yacu cyane haleluya haleluya Oh, yeah! Imani, mwagumu, mwagumu, mwagumu.
avuye mu makaye agera kuri 50 50 rero tujye kugabanya aba bana tubaye na makara kugabanya nipakira makara mu tubaye na makara ukatire mu umwe abiri batatu bane batanu amen amen ariko noneho ibingibi birandikwa kuko umuhati wacu so busa ku mwana ndajya mu bwego ni gukomere mutanyeganyezwa nubwo ibibanyeganyeza byabihari ariko imana yacu tumara twese bana bacu muzige neza
muzatsinde neza kandi muzuba imana uko imana ishobora byose sibyo murabishimiye imana nishimwe reka tuba dusenga imana rero tuduhagaze tubakuka duhagaze mu myanya yacu tutaberanga harimo gusenga imana mana zatwa twese muri ijuru turagushimye turaguhimbaje turagushimira kugira neza kwawe watumemeye umunsi kugira ngo tuwishimiremo mana turagushimye ku bw'iki gikorwa cyiza ni igikorwa cy'urukundo kandi unezezwa cyane n'urukundo rwuzuye n'imirimo mana turagushimye kuko umuhati w'aba babyeyi umuhati w'abayobozi ba